ni ubutumwa buri gukomeza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ibaruwa iri gukomeza gusakara, abantu benshi batangaho ibitekerezo bitewe n'ibi bintu bikomeje kubera muri ADEPR. Nakwibutsa amasenariyo agiye atandukanye, aho abantu benshi ari kugenda bavuga ngo niba abantu bateranye bakavuga ngo reka dusenyere umugozi umwe turebe ko twajya mu ijuru. Kubera iki umwanzi Satani yabitambika? Uwo mwanzi Satani bakamwemerera ko like ibintu sa mubigize gute se mubisenye, donc agatera amashyari, amakimbirane, kandi mu by'ukuri abo bantu bivugwa ko bishyize hamwe ibi bintu bakabyemera. Ibintu byaje kuza kuba byaba kuri Revera Pasteur Ntakirutimana Theoneste, ndetse nushinzwe ADEPR mu Rwanda ariwe Izayi. Aya makuru ari gukomeza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho abantu benshi bari kuvuga ngo niba itorero rya ADEPR, niba ari ahantu ari Satani, itorero rya ADEPR Satani yararyibasiriye ku rwego rwo hejuru. Ni senariyo zigiye zitandukanye mugenda mwumva, ngira ngo ni 2021 none itorero rya DCYC neza neza. Murabyibuka kona ngira ngo urwego rw'imiyoborere rw'igihugu rwabyinjiyemo hakurwa amatora, ngira ngo murabyibuka, bitewe n'amatikutiku yari mu bayobozi bakuru baratora, ngira ngo nk'abantu mwe birarenze, birarenze, mbese Satani ari kuvuza ubuhuha muri iri torero bitewe n'ibintu nake bigenda biba udusenariyo tugenda dutandukanye. Ejo bundi nibwo nakugejeho inkuru y'umwe ngo mu banyamasengesho, ibintu yakoreraga abagore ngo bagiye mu masengesho, ngo mu byumba by'amasengesho. Ibyo murabizi, muzi ejo bundi ADEPR gatenga ibintu byavugwagaho ngo umukobwa ngo witwa Ntuza na Ntuza ukuntu byagenze, kandi induru ivuze nyine urumva no gutsiga icyashya itorero rya ADEPR. Birarenze cyane ibintu byaje kuza kuba byaba kuri aba bashumba. Uyu muyobozi wa ADEPR mukuru mu Rwanda, usibye ko ni inkuru, niba bisekeje, niba bigize gute, gusa birababaje cyane. Umuyobozi wa ADEPR mu Rwanda yitwa Ndayizeye Izayi yandikiye ibaruwa ihagarika Revera Pasteur Ntakirutimana Theoneste ko atazongera, donc atakiri Revera, amugira civilian, donc amutesha agaciro ibyo kwitwa Revera Pasteur no, ibyo kwitwa umushumba no, donc ibyo byose aravuga ngo ntabwo ukiri Revera Pasteur. Hari ibintu abantu batari kumenya ngo impamvu uyu Ndayizeye Izayi umuyobozi wa ADEPR mu Rwanda, impamvu yahagaritse Revera Pasteur yamwandikiye ibaruwa imuhagarika ngo nuko ngo yaratangiye kuyigambanira, donc ngo ashaka ko ADEPR isenyuka. Aya makuru ndatekereza ko atari uyazi. Iyi baruwa Revera Pasteur Ntakirutimana Theoneste amaze kuyakira, yagize umujinya ku itariki ya kabiri z'uku kwezi kwa munane, arangije nawe amwandikira ibaruwa. Irihangana ni cya bibiri nababwiye ngo niba abantu bari gusenyera umugozi umwe muri Kristo, bavuga bati turebe ko twajya mu ijuru, turebe ko iyi mitego umwanzi Satani agenda atega, turebe ko twayisimbuka tukazajya mu ijuru, Yesu akazadutwara, aho kugira ngo abantu bumvikane ukumva harimo umwiryane. Ariko kandi maze kubona ko ndetse namwe mu makuru agenda avugwa ko ikintu cyitwa amafaranga, kumva ngo turarwanira amafaranga, turarwanira amafaranga atangwa, buriya nkubwije ukuri aba bantu bakorera Imana gutya hatagiye ikintu cyo kuvuga ngo ni inda y'amafaranga. Aya makimbirane ameze gutya ntabwo yabamo, I swear. Namaze kubaza imishahara aba barevera pasteri bahembwa n'aba bayobozi bakuru bahembwa,
nsanga mu kintu bitwa agafaranga. Agafaranga niko aba bantu bari gupfa. Abayobozi bo hejuru banza kenze niwo muntu yarambiye ariko banza bahembwa amafaranga muri za magana, bahembwa amafaranga menshi ku buryo niba umuntu atangiye ngo ni mwarimu agatangira ngo ni revera pasteur agatangira akazamuka akazamuka. Donc aba bantu bafite iyi myanya baharanira kuzamuka kugira ngo aya mafaranga bayaboneho. Anaricyo kina ya makimbira nameze gutya yo guravuga ngo uyu ngo bari kumuzamura bagiye kurya ku mafaranga bari kunkura mu kintu kitwa amafaranga muri ADPR. Aba bantu baramutse bahabwa amafaranga makeya ubwabo bakayareklama ko aya mafaranga ari make bakishyiramo ko donc kuba baba bayobozi ari umuhamagaro ari ugukorera Imana ari ugukorera umugisha. Ibintu by'amatiku ntabwo byaba muri ADPR. Ibi bintu ndabivuze niba uri umwadepr uri kunyumva wumve ko icyo kibazo kimeze gutya aya makimbirane ahoraho ameze gutya inda the like kumva wahemuka kubera inda kumva nyine like umuhamagaro w'Imana ukumva ko uri munsi y'amafaranga ugiye guhembwa iki kintu kigarutseho. Levera pasteur ntakiruta Imana te honeste yanditse ibaruwa ayandikira Bwana Ndayizeye Izayi umuyobozi wa ADPR mu Rwanda ashyiraho impamvu ngo yo gutesha agaciro ibaruwa. Donc yaravuze ngo gutesha agaciro ibaruwa yawe. Umbabarire ngo usomere ibikubiye muri iyi baruwa wumve ko aba bantu bayobowe n'umwuka w'Imana unyumve neza kugira ngo mw'abantu birababaje cyane. Levela yaragize ati nshingiye ku ibaruwa yawe yo ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 7 2023 wanyandikiye vuga ko wanyambuye inshingano za gishumba ndakumenyesha ko nta nshingano wampaye bityo rero nta bubasha ufite bwo kuzinyambura kandi ibyo washingiyeho byose ni wowe bireba. Ndacyari umushumba kugeza igihe uwampamagariye uwo murimo azabishakira. Ati nshingiye kandi kubasha mpabwa n'uwampamagariye uyu murimo wa gishumba ukaba waremeye ikizira kwinjira hera. Yanditse amagambo arayabodaringa donc ayagira umukara cyane ko agomba kwitabwaho aho yagize ati ndaguciye uzakomeza kuyobora uri igicimbwa kugeza igihe uwiteka azashyiraho gusimbura uzatunganya neza umurimbo we utagira ngo ni Izayi wacu agate honeste ahubwo uyu byasekeje abantu cyane. Ibintu byasekeje abantu cyane. Urumva umwe n'umushumba undi n'umuyobozi wa ADPR mu Rwanda donc arabakuriye noneho uyu mushumba niwe waciye uyu muyobozi mukuru mu Rwanda ati ndaguciye kandi ibyo bintu abantu bari kugarukaho bati se buriye wenda mu sinzi ukuntu nabigereranya wenda reka tuvuge wenda muri ADPR habamo baba mwarimu cyangwa se pasteur reka dufate nk'umudiakoni umudiakoni akabwira pasteur ngo ndaguciye cyangwa se akavuga ati ndaguciye ati rwose ndaguciye kugeza igihe uzasimburwa donc ngo uwiteka azazana umuntu uzatunganya umurimo we kubera ko wowe Izayi umurimo w'Imana rwose warakunaniye waraguzambaguje
ati ndagusaba kandi guhagarika ibikorwa by'itotezwa n'iyicarubozo ukomeje kunkorera witwaje kuba umuyobozi w'itorero nsengeramo n'ibindi bikorwa byose unkorera ugamije kumvutsa umudendezo n'uburenganzira bwanjye nk'umunyarwanda atugira amahoro kandi ati Devira Pastor na Kirutimana Theoneste arasinya ati menyeshejwe abagize komite nyobozi ya DPR bose umushumba w'ururembo rwa Kigali umushumba wa paruwasi ya Gasave arangije arasinya mwabantu mwe kuri ubu ngubu ibintu bikaze cyane nuko ibi bintu byamaze no kugera mu nkiko bishobora donc kuko aravuga ngo maître ngo nyirakira si ntabwo ndi kubona izina rya Rwanza ni Esther umuhesha w'inkiko w'umwuga donc iyi kesi bivugwa ko iri gukurikiranwa n'abantu mwe birarenze cyane ibintu biri muri ADPR n'abantu mwe bayobozi bakuru ni mudasenga bantu mukunda imana satani yarabinjiriye ADPR satani yarabinjiriye mutekereze ku mashyari aba mu nsengero za mutekereza uburyo umugore aze yiyambara igitenge ugasanga kugira ngo abantu basenge bari kunoshana ibyo bintu mubitekerezeho mutekereze uburyo mucumuzwa n'imisatsi y'abandi ugasanga itorero ryose umuntu yaje ngo no kugira umusatsi mwinshi ubanza ngo ntago byemewe barakubwira ngo umusatsi ngo kugogosha anari by'abantu kumbuga bari kugaruka ngo mbese abasiba bandi bavuga ngo ntugasuke abasiba abantu ugera mu fite umusatsi mwinshi bakavuga ngo yogoshije n'abantu mwe ADPR ni mudasenga satani yamaze kwinjira ni mudasenga cyane satani yamaze kwinjira musenge cyane mushire iminsi musenge cyane kugira ngo uyu satani winjiye muri litorero satana so kumuyobozi mukuru abamwungirije bo hasi bagakwiye kumufasha kuyora amateo torero birarenze mu bantu ibitekerezo ni byinshi cyane reka nze nkunyurire muri bimwe utagira ngo mwabantu ndi kubeshya hari wagize ati abandi babandi babona wadefirije batitoka shitani ndabakunda cyane murabizi iyi ni Shadutu 50 TV niba utarakanze subscribe kandi subscribe like share ndetse na comment hanyuma tujye tubana gatanu kuri gatanu.